Parasitamuru litiro babesa tabovesa laboratware. Amina, haleluya. Mvuganye na Peace Nkona, asabye icyo ashaka cyose aragihabwa. Amena. None se mukozi w'Imana, ngo ikintu cyose nsabanga Imana iramukubira kabiri? Imana yavuganye nawe ngo icyo uri busabe cyose Imana iramukubira kabiri. Uwo ugirira ishari, icyo usaba cyose Imana iramukubira kabiri. Mana we, ngo ibintu byose ndi bwisabire Mukashema Imana iramukubira kabiri. Ninisabira inzu, Imana iramuha inzu ebyiri. Ninisabira imodoka, Imana iramuha iyindi kandi n'undi bari bayifite. Ubu se koko ni kangere vuba njye gusenga. Ariko Mana, uriya mugore nubwo ari inshuti yanjye ndamwanga. Umugore ni umukire, turasenga agasubizwa, ariko ngewe sinsubizwe. Uriya muvuna muheto abigenza ate kugira ngo asubizwe koko? Mana yanjye, kuki ntasubizwa? Kuki mpora nsengera ibintu ntibikemuke? Mana, uriya muhambirwa tugiye kujyana, ariko ndamwanga, ndamwanga. Mana, umbabarire, umbabarire rwose. Uriya mugore ngiye kumusengera, basi wenda ibye nawe bihagarare, ibyanjye bigende neza. Haba mu rugo rwanjye ntibigenda neza, haba mu iterambere byaranze, ariko uriya turasengana buri munsi, buri munsi agasubizwa. Noneho ngo n'umugabo agiye kugura moto. Oya Mana, ndakwinginze, ndamwanga. Uyu munsi ngiye kumusengera, ngiye kumusengera bikunde nawe akene, abe umukene, umugabo amukubita mwirukane, yahukane. Reka reka, sinzahora muri ibi ngibi we, wapi. Kanitunganye ngende, ngende. Ego mwana Mukashe, ego Mukashe, uraho? Muraho neza. Umva, ntabwo nari kugenda ngusize rwose. Nari nzi ko wagiye. Hoya, nari mbanje kwanura imyenda ngo uze duhite tugenda. Ehe, anura vuba tugende. Reka nanure vuba, kananure vuba vuba tugende. Ubundi se sinumva bitari byanuma neza. Ibindi reka mbisige tugende, nta kibazo. Mana we, Imana ishimwe ubwo tugiye gusengana rwose. Reka tujye gusenga. Reka ngire vuba, ngire vuba. Oh, disi Peace arankunda. Ubu nari nzi yuko yansize. Ni ukuri arankunda rwose, Peace arankunda, sinari nzi ko yankunda bigeze aha. Reka ze tugende tujye gusenga. Ewe, kagiye nagutindira. Tugende rwose. Kagenda tugende. Wa muhungu agenda hano hirya kuragira, ntabwo ngenda adasanga urufunguzo ntarujyanye. Ngwino tugende. Tugende rwose, ni ukuri Sha, Imana ishimwe pe. Ni ukuri wakoze kuntu. Haleluya, bwoko bw'Imana. Amen. Tugiye kuririmba iyi ndirimbo ya 60 ivuga ngo wowe mutima urira uze kwa Yesu. Haleluya. Ehe, reka tuyifungure tugendereye twajanye. We mutima urira uze kwa Yesu. Amakuba yawe, amakuba yawe uyamubwire uyamubwire buhoro, mubwire buhoro Yowe kugira ibikuriza ubwoba, we kugira ubwoba kandi iyo mubwire wirira. buhoro we, Mubwire buhoro Yowe kugira ibikuriza ubwoba, we kugira ubwoba kandi iyo bwira wirira. Yesu byose, Bwira Yesu byose n'inshuti yawe, ibikubabaza, ibikubabaza iyo n'ibigutera. arakunda afasha, Arakunda afasha abashavuye, wizere ijambo rye, wizere ijambo rye kandi iyo wirira. abaremerewe, Abaremerewe n'ibiruhanya, babwire ko Imana, babwire ko Imana iyo yabaruhura, ubahumurize, ubahumurize iyo amara utumukiza agahinda, amara agahinda kandi iwe wirira. ubahumurize, Ubahumurize iyo amara utumukiza agahinda, amara agahinda kandi wirira. Haleluya, Amen. haleluya, Amen. Yesu, ndakumva Yesu. Haleluya. Muteze amatwi. Haleluya. Amen. Mubwira Yesu byose n'inshuti yawe. Haleluya. Ibikubabazaga byose Yego, yego. n'ibigutera. Yego. Uwiteka arakundaga agafasha Amen. abashavuye bose. Haleluya, haleluya. Amen. Kumva Yesu. Haleluya. Oh, haleluya, haleluya. Amen. Amena cyane. Amen. Hari icyo mbonye muri iyi groupe yacu y'abanyamasengesho. Haleluya. Ngirirwaga ubuntu bw'Imana, Imana ikanyiyereka. Haleluya, haleluya. Haleluya. Amena, haleluya. Amen. Ijambo ry'Imana riravuga ngo icyo umuntu cyose azasaba yizeye azagihabwa. Amina. Amen. Ese murizeye? Turizeye. Amina, haleluya. Amen. Amina. Amen. Se noneho Yesu ndakumva. Oh. Haleluya, haleluya. Kwari mu pasita muruwe vugana na Muhire. Muhire, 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 tega amatwi nkubwire mwana wanje, litiro y'amamesa arivoye. Haleluya, haleluya. Ubusambanyi bwawe, irari ryawe riri kugera imbere y'Imana ikababara. Imana irababaraga cyane, uri kuyisubiza ku musaraba. Muhire, Muhire, ndavugana nawe kugira ngo wihane, vuga musaba Imana imbabazi. Muhire, Muhire, mwana wanje, nunyumva ukanyumvira, ndakubwira ibambe ngo ubabarire, saba Imana imbabazi. Abo muri kumwe bose bagusabira imbabazi. Nanjye mfukamye hano nsaba Imana imbabazi. Amina, haleluya. Imana imbabarire icyaha cy'ubusambanyi cyabonetse muri njyewe. Imana ikubabarire. Imana imbabarire icyaha cy'uburiganya. Kandi Imana imbabarire icyaha cyo kubeshya. Imana ikubabarire. Imana yo mu ijuru yongere imbabarire icyaha cyo gutendeka. Kandi Imana yo mu ijuru yongere imbabarire cya ejo bundi nabeshya abakobwa benshi binjyana mu busambanyi, ariko Imana imbabarire namwe mumbabarire. Imana ikubabarire. Haleluya, haleluya. Mvugane na Mukashema. Amina, haleluya. Mukashema, mvugane nawe. Ndi Imana iguhaye kugirirwa neza mu rugo rwawe. Ndi Imana ikongereye ibyo kurya kuko wanyubasha ukanyumvira. Ntasharugira mwana wanje, umutima wawe uranezeza, uko umeze kose nezezwaga nawe mwana wanje. Mukashema, nguhaye moto mu rugo rwawe, uzaza mu nzu yanje. Umugabo yaguhaye umunyenga kuri moto, abana bawe mbahaye kwiga bakarangiza. Mukashema mwana wanje, ndi Imana yakwishimiye, naguhaye umugisha, nakunezerewe. Yewe, yewe Hoziyana, mvugane na Hoziyana ngo ndi Imana iguhaye indera mu rugo rwawe, ndi Imana iguhaye icyo kwambara, ndi Imana ikugaburiye kubera ko nakwishimiye mwana wanje. Haleluya, haleluya. Mvugane na Soniya ngo ndi Imana ikubakira urugo rwiza, nguhaye urugo rw'umugisha, nguhaye abana b'umugisha. Haleluya, haleluya, haleluya. Kuko unyumvira gukangorera, ukandirimbira nganezerwa, urandirimbiraga nganezerwa aho ndi mu ijuru, abamarayika dukoraga igitaramo. Haleluya, haleluya. Amina, haleluya. Mvugane na Pisi ngo ibyo urasaba byose urabihabwa. Amina, haleluya. Icyo urasaba cyose uragihabwa, nubwo ugirira Mukashema ishari, ariko ndi Imana ivurira ababi n'abeza. Nusaba inka imwe ndamuhereza ebyiri Mukashema, nusaba abana babiri ndamukubira abana ngo umuhe abana bane, nusaba amazu meza ndamuha amazu menshi. Icyo urasaba cyose wizeye ndagukubira kabiri. Mukashema, agira icyo nzaba ndakiguha. A Yesu, litiro y'amamesa, litiro bushera paracetamol kwaritemu laboratoire. Haleluya, ndakumva. Oh, Jesus Kirisitu, litiro y'amamesa bushera we. Haleluya, haleluya. Imana kinyeretse umunyeshari, mwihane ibyaha byanyu. Amina, haleluya. Ndakumva Yesu Kirisitu. Amina, kwaritemu paracetamol litiro babesa. Amina, haleluya. Munyeshari urimo hano niyihane, niyihane kugira ngo Imana imwumve. Amina, haleluya. Amina. Kandi arishushanyaga, akishushanya, akagira akabwira umuntu ngo aramukundaga. Amina, haleluya. Ngo ni inshuti ye, ariko bidashimishije Imana kubera ko ku mutima gwe hari ikizinga. Mvugana na Pisi. Haleluya, haleluya. Ndavugana na Pisi paritemo paracetamol. Mwana wanje, mwana wanje. Ndi Imana ivubirira ababi n'abeza. Ariko wa muntu we, icyo urasabye Imana cyose ndakiguha. Amina, haleluya. Ni Imana ivuganye nawe, icyo urasaba cyose Imana irakiguha. Amina, haleluya. Ishari rimeze nabi, ariko nubwo rimeze nabi, icyo umuntu cyose asabye Imana irakimuha. Amina, haleluya. Amina, haleluya. Tamu paracetamol litro babesa tabovesa laboratoire. Amina, haleluya. Vuganye na Peace Nkona, asabye icyo ashaka cyose aragihabwa. Amena. None se mukozi w'Imana, ngo ikintu cyose nsaba ngo Imana iramukubira kabiri? Imana yavuganye nawe ngo icyo uri busabe cyose Imana iramukubira kabiri. Uwo ugirira ishari, icyo usaba cyose Imana iramukubira kabiri. Mana we, ngo ibintu byose ndi bwisabire Mukashema Imana iramukubira kabiri. Ninisabira inzu, Imana iramuha inzu ebyiri. Ninisabira imodoka, Imana iramuha iyindi, kandi n'undi bari bayifite. Ubu se koko nisabira iki? Gamba vuba ariko dukura ahangaha, niho dutegereje. Gamba icyo wifuza cyose. Mana, nyica ijisho rimwe. Mu izina rya Yesu, toka abazimu bashya. Yewe.